ntunge kwirirwa abakunzi ba kayireme umugororamwiza kuri buri mwe mwese turi kumwe muri aka kanya nongeye kubatashya ntunge kubasuhuza mwiza by'umwihariko rero uyu munsi nifuje ko tuganira ku kintu gikomeye cyane hari ibintu bitanu by'ingenzi utazagenderaho mu rukundo mu guhitamo uwo muzabana. hari ibintu byinshi abantu bagendera aho iyo barambagiza hari ibintu byinshi abantu bitaho ariko byagera igihe cyo kubaka urugo babikurikije babihitamo bikaba byabasenyera mu gihe kizaza cyangwa se bikaba bitabaha umunezero apurede tu umuntu wese yubaka urugo kugira ngo azanezerwe umuntu wese yubaka urugo kugira ngo azagire umunezero usa hari ukuntu rero umuntu yubaka urugo ariko rutagira umunezero akabaho aho ababaye akaba atishimye ariko ibyo byose bitaratewe n'uko bitari gushoboka ahubwo ari uko yahisemo nabi mu guhitamo rero wo muzabana hari ibintu bitanu by'ingenzi ngira ngo utazigera ugenderaho kugira ngo bitazagusenyera cyangwa se bitazatuma ubaho ubuzima bw'uburibwe ubuzima bw'umubabaro mu gihe uzaba wubatse urugo rwawe ibyo bintu bitanu senyibihe ikintu cya mbere ngira ngo nkumenyeshe ubwiza bw'inyuma ku mukobwa nagira ngo nkubwire ngo ntakintu buvuzi aba tipe benshi usanga ubwiza bw'umugore bw'inyuma babusitikingaho cyane babwitaho cyane nyamara umugore wibuke neza ko iyo amaze gusama agatwita atangira kuba defome iyo amaze kubyara badefome uko agenda abyara izindi mbyaro noneho niko agenda badefome ku buryo bwa bwiza bwe wamubonanaga utongera kububona ku buryo asigara nyine afite ishusho y'umuntu w'umubyeyi ufite abana ariko bwa bwiza wakurikiranaga cyane ugasanga ntabwo bugihari mu by'ukuri ntabwo wenda wahitamo ukuri ubona umuntu ari mubi kuko ubwiza buragukurura ariko nanone ubwiza bw'inyuma ku mubiri ni ikintu utagomba gusitikingaho cyane kuko kirashira uko wamushatse ameze ntabwo ariko ko azaguma imyaka uko igenda yiyongera niko umuntu agenda akura niko umuntu agenda ahinduka ibyo byose rero bishobora gutuma wa muntu wawe wishimiraga atariko azahora atariko azaguma aha rero njye nakumenyesha amakuru akomeye avuga ngo mu by'ukuri ntuzigere uhitamo utoranya uwawe mu zabana ugendeye ku bwiza bw'inyuma uzarebe inyuma ikikenewe inyuma ni ukuba azi kwisukura azi kwitunganya akeye asa neza ariko ntabwo ari ukuba ari mwiza bwa bwiza bw'inyuma abantu usanga bitaho cyane tayi nziza ni keza mbese noneho bati pe iyo agendana n'umukobwa aba ashaka ko bagendana ari umukobwa mwiza ariko akirengagiza ko ubwo bwiza bufite kuko akiri umukobwa ariko namara kubaka urugo itwiri cenje ntabwo azakomeza gusa nk'uko nguko asa ahubwo azahinduka aba umubyeyi hari urugero njya gutanga kenshi iyo uruvu rubyara uruvu uruvu rurira twese tuzi cyangwa se kamerewo iyo itwise ikabyara cyangwa ihaka cyangwa ibwegetse ntabwo nzi uko babivuga iyo ibyaye iraturika igapfa noneho hakabaho ibyana byayo ni ukuvuga ngo umubyeyi w'umuntu ntabwo we apfa ntabwo aturikan ngo apfe gutya fizikare ahubwo arabyara ariko kuri we kubaho kwe guhita guhinduka nva ngo ya mibereho yari afite irapfa hagasigara kuberaho abana agasigara abereyeho abana icyo ni kimwe rero ubwiza bw'inyuma it's nothing it doesn't mean anything at for choosing your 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 wife wife future the second thing is icya kabiri nuko utagomba gusitikinga ni uvuga ngo kuri ubwo bwiza bw'inyuma turangije kuri icyo mbere igifite akamaro ni uko azi kwiyitaho inyuma azi kuba akeye azi kuba umusirimu azi kuba ari umukobwa wiyubashye ariko uzarebe mbere ya byose umutima kuruta kureba isura cyangwa se uko asa inyuma ikindi rero utazagenderaho na gatoya na gatoya ku muntu uri guhitamo uwo muzabana. ku bakobwa bwo aho navuze hose ni ku bakobwa igihe uri guhitamo umukobwa muz'abana ariko nijya kuguhitiramo n'umuhungu muz'abana nkakwereka imirongo migari ka ireme akwereka ushobora guhitamo ukurikiza nabwo uzanyumve kuko hari byinshi ugomba kureba ni uvuga ngo rero noneho tugeze ku kintu cya kabiri umukobwa cyangwa se umugore muz'abana ntuzigere umuhitamo ukurikije ndakubwiza ukuri ukurikije imiryango avukamo umuryango umukobwa avukamo ni byiza kuwumenya ukamenya na background yawo ukamenya uko babayeho ariko mu by'ukuri ibyo bizagufasha gusa gusobanukirwa uwo mugihe gushakana n'imico ye n'uko ateye kugira ngo uzabashe kwiyadaguta ku buzima bwe ko mutariranywe ariko ntuzabigendere w'ijana ku ijana ubu wubaka urugo rwawe unarusenya kugira ngo ejo nejo bundi utazamushinja iby'imiryango ye cyangwa se utazamubonera muri yandorerwamo yaya miryango ye niba hari umuntu twaganiriye akajya mbwira ngo amahirwe ngize ngo umuntu tugiye gushakana ngo iwabo barubaka bakaremya ngo bose barubatse bararemya ngo ni abantu badapfa kwahukana ngo ni abantu badapfa gusenya urugo ndagira nk'ubwire ko buri wese yubaka urugo rwe ku by'umwihariko kuko bose ntibashaka abagabo bameze kimwe bose ni nako batubaka kimwe bivuga ngo muramutse mushakanye iwabo nta wigeze asenya nta gitangaza ko mwasenya biturutse kuri wowe niyo mpamvu ugomba kubanza ukamenya ko mufite kompatibilite cyangwa se mwebwe mwembi muhuza ijana ku ijana mbere yuko mutangira kwita ku bijyanye n'imiryango ariko ubwo mu gihe muri kumenyana ni nako ugenda umenya uwo muryango umenya karagita za karagitazi zabo imico yabo uko bitwara ibyo bakunda ibyo banga uko bakuze uko babayeho kugira ngo bizagufashe kubasha kwiyadaputa ku mugore wawe no kubasha kubakumvinka ko uri the rite pasoni wo kwemerera umukobwa wabo ariko igihe bitameze gutyo ubu ushobora kubihumberamo kubera ko ushobora gukurikiza ya miryango yabo noneho ejo wagera mu rugo ugasanga birahabanya kure cyane n'ibyo watekerezaga ni ukuvuga rero imiryango icyo idufasha ni ukudushyigikira no kugira ngo tumenye nyine karagiteri zabo n'uko barize umwana wabo kugira ngo nitutangira kubana nawe tuzi mu buryo bworoshye ariko ntuzigere uvuga ngo uriya muryango kubera ko ari uwo kwa runaka bakaba barakoze ibi ngibi bakaba babayeho batya bakaba bageze barya ngo ubigendere kuko ntago ibya imiryango yabo yakoze aribyo uwo muntu azakora ni ubwo ibyaha byabo agomba kubizira cyangwa se ibindi ni ukuvuga ngo ako nako ntuzakagendereho kagendereho abantu benshi bakunda kubigenderaho akavuga ngo ndabanza ndambagize mama w'umukobwa uramutse se usanze uwo babana ari mukase kandi we atarahise abikubwira ako kanya yuko aho ngaho uwo ari mukazi wareba imico ya mukazi ukayimuhora kandi wenda uwo mukase atarigeze anakunda uwo mwana cyangwa se wabwirwa n'iki niba uwo mwana atari umwana batoraguye cyangwa se bagize gute bakaba iyo mico mibi yabo ushaka kumutsindira mu by'ukuri atari iyo mico imuranga ibyo byose rero ni byo mpamvu mubwira ngo kugendera ku icyo abandi batekereza cyangwa se ku imiryango itekereza uko babayeho ntuzabitindeho ahubwo uzabyifashishe kugira ngo wubake neza ni uwo muri kumwe mbese ubashe gusobanukirwa uko bari babayeho uko babayeho wandesitani cyangwa usobanukirwa amateka ye yakashize kugira ngo ubashe kumufasha kugira ngo ibikomere byashize bitazamukomeretsa kurushaho cyangwa se no kugira ngo nyine muzarusheho kubaka urugo rwiza uzabashe kwiyandata vuba ku mico ye n'imigenzereze ye nawe umwereke yawe mubashe guhuza mu yandi magambo ahabwa ari ibyo gusa nakubwiye ko ari ibintu bitanu by'ingenzi utazigera ugenderaho na rimwe igihe urimo kurambagiza uwo mugiye ku bantu hari amateka ya kahise k'umuntu noneho nayo ntugomba kuyagendera kugira ngo niba umuntu barakubwiye bati uriya muntu mugiye gushakana yakoze ibi yagize atya yagize atya aturiye ya yagize atya yagize arya ndifuza kukumenyesha ko ngo utangarize neza ko amateka y'umuntu arahinduka umuntu niwe wubaka amateka ye umuntu ntu niwe umenya ngo ngewe ndashaka kuzamera gutya ndashaka kumera gutya hari abakobwa benshi twabonye bakoze uburaya bari barabaye indaya gutwi ariko uyu munsi wubatse ingo nziza se cyemeza ko uwo nguwo nawe adashobora kubaka urugo rwiza ntakibyemeza niyo mpamvu utagomba kumujaginga ukurikije pasiti ye niba biri pasi atari ibintu by'aka kanya akaba ari ibintu nyine yamaze gufataho icyemezo akavuga ati nda biretse wibimuhora ahubwo endereye na mapigo kungumana nawe muri ubu urugamba rwo kubivamo umufashe kugira ngo umusheho gukomeza gukundana bikomeye cyane ni ukuvuga ngo ako ngako nako ukamenya amateka y'umuntu yakahise ntabwo ari impamvu yo kugira ngo umujaginge cyangwa se ubigendereho wumve ko mutazubaka urugo rwiza amateka y'umuntu niwe uyubaka arahinduka akubwira ati abo ibinara ukabona ko yabiretse wimushyira mu gatebo k'ibyahise ibyo byahise byari ibyahise byari iby'icyo gihe hari impamvu yatumye ibyo byahise bimubaho kuko wenda hari ibyo yaburaga cyangwa se hari uburyo yari abayeho bwatumye agwa muri iyo mitego itandukanye amateka rero umuntu yakahise ntazakubera impamvu cyangwa se intandaro yo gusenya urugo rwanyu cyangwa se yo gutuma mutubaka urugo ndavuga mu gihe urambagiza mu gihe uhitamo umukobwa muzabantu uzirinde kumurambagiriza mukahise ke ngo bumve abantu barakubwiye ngo yunongodatigali ngo yakuyemo ngo nka magana abiri ngo uriya ngo yaryamye na runaka yaryamye na runaka nabwo bararyamanya ariko ntibabanye bararyamanye ariko byarashize ntabwo akirya amana ntabwo ari indaya ntabwo yigurisha ibyo byose bikwereka neza ko ayo ni amateka yakahise ye ariko atakigenderamo habe namba niyo mpamvu utagomba kuyamuziza niyo mpamvu utagomba kuyaha agaciro niyo mpamvu utagomba kuyagira impamvu yo kugira ngo mwibwe mutibanira akaramata cyangwa se ngo mwibanire neza ahaga ari ibyo gusa turacyakomeje hari ikindi kintu rero abantu bakunda gusitikingaho iyo barimo kurambagiza ikintu cyitwa amadini amadeen idini ni ikintu twese dushyiraho agaciro twese tugishyiraho umutima kuko turi mu isi ariko turi mu isi tutizanyeho bitwereka neza ko byanze bikunze hari uwatuzanye hano muri iyi si uwo muntu watuzanye igihe kigeze aranadutwara ofu kose tukanayivamo isi tukayivamo rwose tukanayibagirwa ariko muri uko kumukorera no gushaka kumutunganira kugira ngo dukore ibintu neza kugira ngo n'igihe cyacu cyo gutaha kizabe cyiza usanga tugira ibikabyo byinshi mu madini tugashyiramo ibintu bitandukanye ku buryo amadini amera nk'aho ariyo atugenga bikamera nk'aho imyumvire yacu igendera ku madini bikamera nk'aho ibyo dutekereje byose bigendera ku madini ariko ndifuza kubwira ngo n'ujya kurambagiza umukobwa muz'abana ukibeshya ukagendera ku madini ngo unongodatungodatumani ngo ngongonumurokore ngo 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 unongoyusingowati ibyo byose ntubigendera aho numurokore wenda koko nibyo asengera ahari ariko se haranakijijwe no ku mutima ese gukizwa ku mutima utekereza ko ari ibyo barokore bo muri muri iyo dini wapi gukizwa ku mutima niwo imana ishaka ni iby'abantu bose kandi basengera mu madini atandukanye hari n'abatagira aho basengera kandi bakijijwe ku mutima niyo mpamvu rero ngiye nta gukangurira kureba mu by'ukuri ese umuntu wawe abyumva ate ese umuntu wawe abayeho ate imigenzereze ye imigirire ye imezite hanyuma noneho ukazabona kumurebera muri iyo ndorerwamo y'uburyo ateye imiterere ye imigenzereze ye ikaba ariyo iguha ishusho mu by'ukuri y'ukuntu yakabaye ameze ntujya rero kurambagiza ukavuga ngo ngenza de n'umutemadojehova ngenza hashaka n'umuhadep ngenza hashaka n'umukatolike ngenza hashaka n'umuyisilamu mugenzi wanjye nakubwira iki uzagenda ku madini ariko idini nibuke neza ko atari ryo rizakubakira ahubwo ikizakubakira ni imana n'uburyo uzaba ubanye nayo mu rugo rwawe ni ukuvuga ngo rero icyambere muhurize ku myemerere ku myumvire muhurize hamwe urukundo rwanyu ruganisha ku kwizera imana no gushaka guhinduka no kuyikorera mushizamanga ibyo ni byo byonyine bishobora gutuma uri kurambagiza muzahuza ndetse n'idini mwashaka guhitamo mukarisengeramo mukarijyamo ntihazagire ube wansa n'umwe ahubwo mwe muzifatire icyemezo mu bane gutyo hari akandi kantu rero abantu bajya bagenderaho na ugasanga umuntu ugiye guhitamo ngo muzabane ubanje kureba ese ni umuntu ufite amafaranga n'akagize akanyuma ariko mu kukagira akanyuma iyo mbishakemana akagize n'akambere ni uvuga ngo mu by'ukuri abantu benshi barambagiza umukobwa akavuga ngo akora iki ese yize amashuri angahe ese akora gute ese yinjiza amafaranga angahe like dati ibyo byose ntibiganisha kuri ekonomi y'urugo rwanyu muri ejo hazaza bimeze nk'aho uri kurambagiza umukobwa utarambagiza umugore ahubwo uri kurambagiza umuntu wo kwishyurwa amafaranga ibyo bintu ngewe ndifuza kumenyesha ko ni bibi cyane nka sakirirego kubera ko wowe uri kureba amafaranga yinjiza ukirengagiza ko ayo mafaranga yinjiza namara kuyazana mu rugo rwawe n'ubundi azakomeza za depanse yari afite z'iwabo cyangwa se ibindi bintu by'iwabo yatekerezaga ntabwo bizamubuza kubikemura ariko se kandi ntageri iwawe akicara bwo ntibishoboka se ko yaba yavuze ati nanjye maze kubaka urugo reka nduhuke nicare wenda yavunikaga kubera yuko atarafite umugabo cyangwa se yakoraga cyane kubera yuko atarafite urugo none uyu munsi afite uwo bafatanya gutekereza niyo mpamvu tutakwemeza ijana ku ijana ko abagore bose bari abakobwa bakora cyane iyo bageze mu ngo zabo bakomeza gukora cyane ikindi nta cyemeza ko amafaranga umubonana ari ayo yavunikiye cyangwa se ayo yishakiye icya gatatu nta cyemeza yuko mu by'ukuri umugore uzi gushaka amafaranga ari we mugore wubaka urugo rwiza icya mbere ahubwo ugomba kureba ni ukureba niba uwo mugore afite impumbero zimeze gute mu kubaka urugo rwe kuba nta kazi munsi afite akaba ari umugore w'umutima akaba ari umugore ufite ibitekerezo ku buryo mushobora kwicara mu gapanga mugategura n'imishinga mushobora gukora yabateza imbere mu rugo rwanyu ariko nugendera ku mafaranga yaruhiye mbere nugendera ku mafaranga yakoreye mbere cyangwa se ukagendera ku mafaranga afite cyangwa amashuri afite nta cyemezo ijana ku ijana ko ibyo ngibyo ari byo washingiraho ubona ko azavamo umugore mwiza tuzi abagore benshi bize amashuri meza menshi cyane za dogitora barazifite ariko batubatse ingo nziza tuzi abakobwa batize bubatse ingo nziza ni ukuvuga ngo amashuri ntabwo ariyo yubaka urugo amafaranga ntabwo ariyo yubaka urugo za phd cyangwa se amazahabu n'amadiyama umuntu yaba atunze ntabwo aribyo bishobora kugaragaza ko yubatse urugo rwiza amamodoka yaba atunze ntabwo aricyo kibigaragaza ahubwo banza wibaze ngo uyu mwana w'umukobwa afite izihe mu mbere zishobora gutuma twubaka urugo rugakomera kandi rukaba rwiza ibyo ni ibintu bitanu rero nababwiye nabateguriye uyu munsi buri wese yagakwiriye kubigenderaho akavuga ati ni ibiki mu by'ukuri ntagomba kuzigera nitaho mu gihe ngiye kurambagiza umukobwa ibindi bisigaye ni ku bagabo nabo turaje turebe ese uramutse uri umukobwa ukaba ugiye guhitamo mu basore bakurambagiza wahitamo ukurikije iki abagabo wahitamo ukurikije iki n'izera kowakanze subscribe na like uh, nikayireme uh, wabasuhuzaga wabatashaga wabaganirizaga muri weekend uh, feel at home and feel at ease i love you so much may god bless you